Nizere ko mumeze neza byatari. Nababwiye ko ngiye kuzaza mbatembereza umurwa byatari kabisa. Ahangaha ninde muntu wapfa kuhamenya? Umuntu wahamenya yambwira rwose. Nuko musanzwe mubizi rero, ni Jado na Bora, uko bisanzwe mubimenyereye. Ahangaha ubu ngubu tugeze, turi kwimanukira mu Kiyovu pole pole, ewana tugana za Giriti, tugana za Kicukiro. Ahangaha nababwiye ko ngiye kuzaza mbatembereza umurwa. Ngiye kujya mbatembereza umurwa, mbatembereza intara, bereke. Ubushize nagiye mbereka za Gikondo. Ubu ahangaha turi kwimanukira, aha ni kuri Giriti Hoteli, tugana za Kicukiro. Hari umuntu rero uba uhareba akavuga ati: "Ariko se nk'aha hantu ni hehe?" Ukareba ukavuga ati: "Nk'aha hantu ni hehe koko?" Urabona ukuntu Kigali ikeye papa, Kigali irakeye, Kigali ifite isuku, Kigali isa neza byatari. Hari abantu rero bayireba bakavuga ati: "Ibi bintu se Jado koko abatubwira ni iby'ukuri?" Kigali irakeye mwana. Umuntu utazaba mu Rwagasabo, reka mubwize ukuri sha, yahombye byinshi kabisa, yahombye byinshi. Urwagasabo ni Urwagasabo, rumeze neza byatari. Ubu rero nibereye kumwe n'umuntu wanjye, ntabwo namuvuga, murabizi neza, ndabizi anatanga, ariko ninde? Reba hariya hakurya ukuntu Gasabo ukuntu hameze. Hariya ni Igikondo kwirebera, murahabona. Eba, reba ikirere ukuntu kimeze. Mu kanya haramutse imvura, haramutse hari kugwa imvura iteye ubwoba, imvura iteye ubwoba kabisa. Nawe narebye navuga ati: "Ariko iyi mvura iguye buriya hari ahantu ndaza kujya?" Ariko izuba riri gucana mu Rwagasabo biteye ubwoba. Urabona nk'aha ngaha tugeze, reba ukuntu ahantu hakeye. Aha ngaha turi kugana za Giriti, turi kugana kuri lycée. Urabona Giriti Hoteli kabisa ukuntu hameze, harakeye kabisa. Urabona ukuntu hakeye, hameze neza cyane. Kigali irakeye papa. Umuntu utazaba muri Kigali nta hantu azaba kabisa. Abantu benshi ubu ngubu muri kwibaza bakavuga ati: "Ese aha hantu harasa gute?" Reba Kigali, reba Kigali, reba Kigali sha, reba Kigali sha. Urabona Cercle Sportif, turazamuka, urayibona kabisa. Iyi niyo bita Kigali rero. Kigali imeze neza byatari. Rero bavandimwe, inshuti bavandimwe, nizere ko mumeze neza. Muzaza mukomeza kugenda nyine munkurikirana kuri Tembera Kigali, Tembera u Rwanda. Ngiye kujya mbazanira content kabisa ya Tembera Kigali, Tembera u Rwanda, ahantu hose umuntu ajya ahareba. Ubu turi kugenda tugana rero mu gace ka Rwampara. Ni muri Rwampara aha ngaha turi kugenda tugana. Ubu tugiye kumanuka mu gace ka Rwampara kabisa. Ahantu urabona harakeye keye, harubakitse. Kigali irubakitse, nta bintu byinshi. Tembera u Rwanda, tembera Kigali, tembera Gikondo, tembera Noruveje, ahantu hose. Turamanuka, urabibona kabisa. Aha ni muri Tembera Kigali. Ahantu hararenze papa, hararenze mwana. Ujya ubona ukuntu Kigali ikeye? Epfo. Kigali irakeye. Hari umuntu ushobora kureba akavuga ati: "Kigali byifashe utaha ni Rwampara." Hari abantu benshi batazi za Rwampara, uzamuka ujya kuri université hari Rwampara kabisa. Tembera Kigali, ande mbereke za Sonatube, murebe. Ubu turacyari za Gikondo, turacyari za Gikondo kabisa. Tuzamuka, umuntu yirebera ukuntu Kigali imeze. Abamotari nabo baba bazindukiye mu kazi bameze neza. Akazuba kacanye ubu ngubu, ikirere kirasa umweru n'ubururu. Ewa, urabona hameze neza byatari, hameze neza kabisa. Urabibona Saint Jacob, ahangaha niho tugeze tugana za Gikondo. Hari umuntu wigeze kumpamagara arambwira ati: "Ariko Jado." Ati hari ahantu wigeze kuvuga ngo barangurire amafi, ngo ndahayoberwa. None ngo ahantu barangurira amafi za Gikondo ni hehe? Ntabwo ati se warahabuze? Umuntu wahabuze, dore ahantu barangurira amafi, dore turi kuhagera ahantu barangurira amafi. Papa, dore uba wazamutse hano hejuru ya Saint Jacob ho gatoya, dore ahantu barangurira amafi, dore ni ahangaha. Umuntu wambaje ngo ahantu barangurira amafi, dore ni ahangaha. Bayabonye ahantu abanashushanyijeho, abanashushanyijeho kabisa. Umuntu ukeneye ibya business, ahangaha tugeze kuri ADEPR. Urabona ADEPR, ADEPR ya Gikondo, murahabona ADEPR. Papa, reba ADEPR, reba urusengero ahangaha, nyaza kuhasengera ADEPR. Nsengera muri EPR, ariko rimwe na rimwe njya mba n'umushyitsi muri ADEPR, kuko ADEPR niyo navukiyemo, ADEPR niyo nakuriyemo, ariko mbese njya mbabera abashyitsi igihe kimwe na kimwe. Njya mbabera abashyitsi rimwe na rimwe, aza kuhasengera kabisa. Iyi ni Tembera Kigali, Tembera Kigali, urebe isuku, urebe ukuntu ahantu hakeye, urebe ukuntu abantu bakeye. Umuntu wese uba muri Kigali ameze neza byatari, ameze neza. Ndi kumwe n'umushoferi urenze byatari, akata imodoka ukagira ngo ni indege. Ariko nka buriya bamuhaye indege, noneho wahita usara. Nka buriya ubundi uzaba umupilote w'indege, uzaba umupilote w'indege, niho hantu ibintu bizahita bigenda neza. Aha ngaha ni za Gikondo, hano za Gatagara, Gatagara sha, ahantu nemera byatari kwa Felepo, ahantu bajya bama insimburangingo. Eba ni ahantu ndahemera byatari, ko narahakuriye Gatagara, buri bintu bimeze neza sha, ndahakunda pe, nkunda za Gatagara. Aha ni Tembera Kigali, tembera u Rwanda, tembera umurwa. Sha, hari ikirere koko, basi hari ikirere. Nanjye ubwanjye ndimo ndareba nkavuga ati cyakoze ndabona ukuntu igicu kiri gusa umweru n'ubururu. Huh? Umweru n'ubururu kabisa, ahantu harasa neza cyane. Ntago tugera ruguru, tugiye kugera hariya hafi, turaca munsi Rwandex, aho tuhita twambukira, tuhita tuhagera. Nta n'iminota, ubu ngubu kuva tugeze aha ngaha nta n'iminota 3 irimo tugera hariya, ni hariya aho tuhaguca, nta n'iminota 3 irimo kugera n'iminota nyibare. Ubu tumaze, ubu bimaze kuba iminota 7 tuvuye mu mujyi kuri Tembera, igihe usi 8 muri Tembera Kigali. Tembera Kigali, Tembera Kigali, Tembera Kigali, nuko nabibabwiye kabisa, ni ugutembera Kigali, nkagenda mbereka umurwa, nkagenda mbereka uko ibintu bimeze. Ahangaha uba uzamuka ujya za péage. Kigali, Kigali hameze neza papa, Kigali hameze neza byatari, harakeye, hafite isuku. Iyi ni Tembera Kigali kabisa, urabona ko ibintu bisa neza byatari. Tembere Kigali. Hello guys, nizere ko mumeze neza byatari. Nababwiye ko ngiye kujya mbatembereza umurwa. Ubu ahangaha ewana turi kugenda, murabona ni mu Kiyovu, ni mu Kiyovu turi kujya tumanuka.